Seminari nkuru icyiciro cya filozofia mu Rwanda kimukiye Kabgayi kigatandukana n'icyiciro cya teolojiya. Mbere y'umwaka w'1989 iki cyiciro cyari kibangikanye n'icya teolojiya mu seminari nkuru ya Nyakibanda yitiriwe Mutagatifu Karoli Borromeo. Ariko baje gusanga byaba byiza babitandukanyije nubwo bitari byoroshye kugira ngo abantu bave ahantu hari byose bajye gutangira bundi bushya. Nyuma y'imyaka ine gusa kubera ubwitange n'umurava by'abari bimukiye i Kabgayi, ibyangombwa nkenerwa byose mu buzima bwa buri munsi nk'amacumbi n'ibindi byari bimaze kuboneka. Yashegeshe Kiliziya n'u Rwanda ntiyarebeye izuba na filozofi kumwe.
benshi mu bari bahari ari abahigaga abahakoraga yewe n'abari bahahungiye barishwe ndetse byishimo byari bimaze kugerwaho birasenywa ibyo byatumye filozofi kumuyongera kuba yimukiye Nyakibanda nubwo naho umuntu atavuga ko hayishyashya kuko naho ibibazo ntibyari bibuze mu kwakira igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunani filozofi kumu yagarutse Kabgayi mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri filozofi kumu yitiriwe umutagatifu Tomasi wa Kwini ibikesheje inama y'abepiskopi bo mu Rwanda dore ko ari nabo bayireberera amanywa n'ijoro yemerewe kuba ishami rya filozofiya muri universite ya Urbaniana ariyo twita Affiliation à l'Université Pontificale Urbanienne de Rome. Imyaka 25 seminari kuri Kabgayi imaze tuyishimira ko umunyeshuri urangiza hano abona impamyabumenyi y'imyaka itatu arangije itanzwe n'iyo kaminuza y'i Roma. Mu mwaka w'amashuri anenga akademike ibihumbi bibiri na cumi na gatatu ibihumbi bibiri na cumi na kane bitewe no gushaka kunoza ireme ry'ubumenyi butangirwa muri iyi seminari iseminari ya filozofi kumu ya Kabgayi ubusanzwe yarigizwe n'ama promosiyo abiri noneho yiyongeyeho promosiyo ya gatatu ubu muntu yiga imyaka itatu aho kuba ibiri ibi bikamufasha gucengera neza amasomo ya filozofiya ku buryo arangiza ari ku rugero rumwe n'abandi biga mu makaminuza ya filozofiya hirya no hino ku isi filozofi kumu ya Kabgayi yakira buri mwaka abasore baturutse mu madiyosezi yose y'u Rwanda ndetse no mu miryango itandukanye y'abihaye Imana aha twavuga nk'aba Benedictini abarazayiste abasaleziyani abarugasiyoniste n'abandi rero mu kwita amatsinda y'ubuzima cyangwa se ekipe biki aho usanga buri tsinda ry'ubuzima rigizwe n'abafaratiri umunani cyangwa barindwi aho ngaho rero niho dukorera byinshi kuko ayo matsinda y'ubuzima tuyagereranya n'imiryango remezo aho abafaratiri barahura tukahurira ku ijambo ry'Imana tukarisangira ndetse ni naho duhurira dufata ifunguro ndetse muri mu matsinda y'ubuzima ni naho dukorera imirimo imwe n'imwe y'amaboko ndetse n'iyo kwiteza imbere aho kandi mu matsinda y'ubuzima niho abafaratiri bahura bakaganira ku buzima bwabo buri wese agasangisha abandi ibyo yagiye ahura na byo mu buzima bwe uko umuryango uhagaje akabasangiza bimushimisha ndetse n'ibimubabaza akabasangiza uburyo umuhamagaro we wavutse ndetse n'uko uhagaze muri ubu ngubu murumva ko rero muri kominote icyo kintu cy'amatsinda y'ubuzima iyo kibaye neza abantu bakabana neza mu matsinda y'ubuzima bituma na kominote yose igira ubuzima buzima butazima ugasanga abafuratiri bararyohewe kandi bishimiye nyine kuba muri uru rugo rwa mutagatifu Tomasi wa Kwini
hari bamwe rero bibwira ko iseminari nkuru ari urugo rureremo abazaba abapadiri nako bimeze, ariko ubwo burere babahereza akaba ari uburere bubafungirana mu kigo, ntibabashe kugirana umubano cyangwa se umuhuro n'abandi bantu hanze. Siko rero bimeze ahubwo mu iseminari nkuru hano abafaratiri baritagatura, tugira ibintu byinshi rero by'imyidagaduro nk'imikino, turakina imikino yose irahari, tugakina n'amakaminuza duturanye ndetse n'andi maseminari makuru tugakina, hasigaye tukidagadura. Isibye n'imikino rero tugira n'ibigihe by'ibitaramo, tukaba twakora igitaramo tugatumira n'abantu baturutse hanze, ndetse n'amakinamico ugasanga abantu barishimye kandi bishimanye. Ariko ibyo byose by'imyidagaduro biba bifite isura iganisha ku gukunda Imana. Ntabwo twagira iyo mikino cyangwa se iyo myidagaduro kugira ngo dusabane n'isi gusa, ahubwo ibyo bintu byose tubikora birushaho kutwegereza Imana, kugira ngo birusheho kudutanya n'Imana. Icyo gihe rero tukaba tunashimira nanone abayobozi bwa seminari muri rusange, uburyo nyine batwitaho bakadushakira nyine ibyo bituma twidagadura, bakadushakira ibikoresho bya siporo, bakadushakira amashuri dukina nayo, ndetse haba hari n'ibisaba ingendo za kure nabwo bakabishaka. Kimwe n'andi maseminari, filozofi ku muya Kabgayi ntiyigisha gusa, ahubwo iranaforuma. Dore ko inshingano yayo ya mbere ari ukurera abapadiri b'ejo. Ibishingira ku nkingi cyangwa se pilier eshatu arizo mu Gifaransa: vie intellectuelle, vie spirituelle et vie communautaire. Ubuzima bw'uwihaye Imana bw'umufaratiri muri rusange busuzumwa tunyuze muri dimension eshatu: la dimension intellectuelle cyangwa se ubuzima bwo mu ishuri, dimension socio-communautaire ubuzima hamwe n'abandi, ndetse na dimension spirituelle cyangwa se ubuzima bwa roho. Umunsi rero spirituelle w'umufaratiri utangirwa na meditation cyangwa se kuzirikana, aho umufaratiri abona amahirwe yo kuzirikana ku butumwa bumutegereje n'uburemere bwabwo. Umuntu akaba ashobora kuzirikana ku buzima bwe bwite cyangwa se akazirikana ku ijambo ry'Imana. Nyuma y'ijambo ry'Imana muri seminari nkuru ya Kabgayi tukagira amasengesho ateganywa na kiliziya Lode, nyuma yayo akaba aribwo dusengera hamwe dufatanya isengesho rikuru rya kiliziya igitambo cy'ukaristiya. Uretse rero izo gahunda dukorera hamwe nk'abafaratiri kandi nk'abitegura gukora umurimo wa gitumwa wa Yesu Kristo tuwukorera hamwe, buri mufaratiri agira n'amahirwe yo kugira umudiregiteri spirituel cyangwa se umuyobora mu buzima bwe bwa roho, bityo akaba ahamagarirwa kumwiyambaza iteka buri gihe, akamubaza aho adasobanukiwe bagafatanya ubuzima, dore ko byitwa accompagnement spirituel. Abafaratiri rero mu mibereho yacu, kuko tuba twitegura kuzajya gukora ubutumwa bwa Yesu Kristo kandi tubukorera mu bantu kandi tubukorera abantu, tugira n'amahirwe yo kujya gusangira igitambo cy'ukaristiya rimwe mu kwezi n'abakristo ba paruwasi katedrali ya Kabgayi ku cyumweru cya kane, ndetse no ku munsi mukuru wa Noheli n'umunsi mukuru wa Pasika. Ikindi cy'ingenzi mu buzima bw'umufaratiri mu buzima buri spirituel ni uko abona n'umwanya wo gushyira ahagaragara impano cyangwa se amatalenta Nyagasani yamuhaye. Muri iyo seminari nkuru ya Kabgayi rero tukaba dufite amahirwe y'uko twashyize ahagaragara igitabo cyitwa Salve Domine, ndetse tukaba twarakoze n'amasede ariho indirimbo ku ruhande rumwe zahimbwe n'abafaratiri, ku rundi ruhande zanonosowe n'abafaratiri ariko zarahimbwe n'abandi. Tugira n'amahirwe rimwe mu kwezi yo gusabana n'abakristo ba paruwasi katedrali ya Kabgayi iryo sengesho rikuru tukarisangira. Mu bindi umufaratiri akora kugira ngo ubuzima bwe bwari mu iseminari nkuru ya Kabgayi yigisha iby'icyazabwenge cyangwa se filosofiya, dufite poromosiyo eshatu: mu wa mbere, mu wa kabiri no mu wa gatatu.
twiga ayo masomo yityaza ubwenge filosofia ariko akaza yunganirwa n'andi masomo ajyanye n'imenya no kumenya ibya Kiliziya ndetse no kunyo no kumenya Imana. Muri ayo masomo twavuga nka Bibiliya ndetse na spiritualite iza yiyongera kuri ayo masomo y'icyaza teye. Muri seminari nkuru ya Kabgayi dufite abarezi batwigisha neza kandi babifitiye ubushobozi, tukagira abaprofeseri bagera kuri 30 baza baduha ayo masomo y'icyaza bwenge. Ndetse turishimira yuko muri uyu mwaka duhimbaza yubire imyaka 25 iki gicumbi cy'ubuhanga kimaze, aribwo twabonye affiliation cyangwa se tukaba twaremewe nk'imwe mu ishami rya kaminuza Université Urbanienne. Iyo kaminuza ikaba itanga impamyabumenyi nyuma y'imyaka 3, bityo umufaratiri urangije hano nawe akagira urwo rupapuro rugaragaza ko afite ubwo bumenyi. Muri iyi seminari nkuru ya Kabgayi hari akanyamakuru n'ubundi dusohora kabiri mu mwaka twita Areopage, gasohokamo ibitekerezo bya filozofiya byanditswe n'abafuratiri cyangwa se bamwe mu barezi barerera hano mu seminari. Ako kanyamakuru kakadufasha gutanga ibitekerezo byacu ndetse no kungurana ibitekerezo bya filozofiya. Turakomeza rero dushimira abarezi bacu bahora badufasha, cyane cyane Conference Episcopale ihora idushakira ibyiza, idushakira abaprofeseri, abapadiri batwitaho ndetse ikadushakira n'izindi nkunga kugira ngo dutere imbere ku bwa roho ndetse no mu ubusanzwe. Izi piri eshatu ni ndatanu, iyi imwe muri zo ibangamiwe cyangwa se ikibagirana cyangwa se gasigara inyuma, nibwo usanga umuntu yaza. Imyaka 25 irihiritse, abarenga 1,250 bamaze byibuze gukandagiza ikirenge muri iyi seminari, babarirwa mu mubare w'abafaratiri. Ubu duhimbaza yubire imyaka 25 filozofi kumu ifite abaseminari cyangwa se abafaratiri 213, abarimu 30 n'abapadiri 8 baba mu iseminari. Iseminari kandi kuva yashingwa i Kabgayi yayobowe n'abarekiteri 5 muri rusange, aribo Musenyeri Veniste Ringuye Neza wayoboye kuva mu 1989 kugeza mu 1994. Ubwo iseminari yabaye yimuriwe na none i Nyakibanda bitewe n'ibibazo byari biri icyo gihe, twese tuzi ibibazo bya Jenoside. Ahigarukiye i Kabgayi, Musenyeri Alphonse Rutaganda yayiyoboye kuva mu 1998 kugeza mu 2005. Yakorewe mu Ngata na Padiri Antoni Kambanda, ubu ni umwepiskopi wa diyosezi ya Kibungo, akaba yayiyoboye we kuva mu 2005 kugeza mu 2006. Yaje gukurwa na Musenyeri Justine Kayitana wayiyoboye kuva mu 2006 nyine kugeza mu 2011. Uyu nawe yaje gukorerwa mu Ngata na Padiri Vegasite Kayisabe uyoboye iyi seminari kuva mu 2011 kugeza igihe Imana izabishakira.
Thank you.
imana nzima muri bondo uri imana nzima uri imana nzima uri imana Seminari nkuru ya Kabgayi filozofi kumu nkuko twayivuze haruguru ibamo abapadiri umunani aribo padiri Celestin Niyitegeka by'umwihariko akaba ari na diregiteri wa Radio Maria Rwanda padiri Melchior Mubano akaba ari umurezi muri seminari padiri Isidori Karamuka akaba ari umurezi muri seminari Padiri Alexander Niyonsaba akaba ari umurezi muri seminari nawe Padiri Gilbert Komezusenge by'umwihariko akaba ari umucungamutungo w'iyi seminari ariko akaba ari n'umurezi Padiri Ephraim Senani umurezi muri iyi seminari ariko by'umwihariko akaba anashinzwe ubuzima bwa roho bw'abaseminari Padiri Damiani Niyoyiremera akaba by'umwihariko ari ushinzwe amasomo muri iyi seminari akaba n'umurezi hanyuma na Padiri Vedasiti Kayisabe ari we rekteri w'iyi seminari heka yuko hari icyo mwashaka kuvuga wenda cyane no gushima se cyangwa se mukananenga nimba hari uburyo mwaneka ko kiri kumutera mutabikora ahubwo heka yuko ari umwashimira wenda nk'abarezi cyangwa se n'abandi bose bagenda babafasha muri makeya umuntu rero ntiyabura gushimira iyi conference y'ubushakashatsi muri rusange ndetse by'umwihariko abashishikarizi tubana no kwishimira ko yakabwa bitange bagira mu buzima bwacu mbere neza baritanga mu kwitangira mu byo bakora byose bakigomwa byinshi kugira ngo tumererwe neza baradufasha cyane rero ugasanga batwitayeho kandi bifuza nyine ko ubuzima bwacu bwagera neza icyo gihe rero turabashimira cyane mu gihe dushyira banaduha kuko uko batubaniye bitwereka ko bashaka ko ishusho y'ubufashanyo yatujyamo neza kandi natwe turabibona kandi iyo tubona tubanye nabo twumva twishimye ubuzima turimo tukumva ko twahishamo neza kandi ko tukibeshye nabo gushimirwa rero nyagashami ajya akomeza abongerera imigisha ni umutima w'urukundo rwakivandimwe igihe kigeze mubyeyi watuye umwana wawe mu ngoro twitanze kwitura nawe rishyikiriza umuremyi wacu ngayo nguko rero hari benshi bajyaga bibaza bati se seminari ni iki murabyiboneye ubwo rero ahasigaye ni ahanyu kugira ngo mubashe kuza musure munarebe ariko kandi ntimwibagirwe n'icy'ingenzi uko kizire bakeneye mwese Maria wowe watubyari umukiza wowe Maria wahungishije umwana wawe Heroda ashaka kumwica uraduhungishe natwe ubugome bw'umwanzi shitani mawe Maria ikana mu Galileya wagobotse abari mu bukwe uratugoboke natwe
twe muzeyi igiye tuzaba dusumbirijwe nawe Mari.